nitwa Fitine Magodance, nkaba mfite imyaka 17, nkaba niga sineyato, nkaba mvuka mu muryango w'abana 8, nkaba ndi uwa 4. Mu buzima busanzwe rero mu rugo ntibafite ubushobozi buhagije bwo kundihirira, ariko icyo nifuza kwiga nkabona ubushobozi, ntibakomeze kunyirukana mu ishuri, nkabona ubushobozi buhagije nanjye nkiga. Nitwa Yusuf Orange, mfite imyaka 17, niga mu mwaka wa 3 secondary, mbana n'abavandimwe banjye 4, abakobwa 3 n'umuhungu umwe. None igihe cyo mu gihe nagiye mu mihango nkoresha, iyo babashe kubona amafaranga bangura kontegisi, ariko iyo zabuze nkoresha udutambaro. None mu buzima busanzwe ukuntu mbaho mu rugo, rimwe na rimwe hari igihe tuburara cyangwa tukabwirirwa. None ubu icyo nifuza mwankorera ni uko nabona ibikoresho by'ishuri n'amafaranga y'ishuri. Kenshi turaburara tukabwirirwa kubw'ubushobozi buke. Nk'iyo papa yabonye aho kazi ko kujya gukora ikiyede, nyina akaduhahira, ubwo nyine tuba tubonye natwe icyo kurya, ariko akenshi turaburara. Nitwa Ambaza Jacqueline, nkanda umukobwa w'imyaka 19, nkamvuka mu muryango w'abana 6. Ariko mu buryo tubayeho ubu, ntago niga, nakicishije amashuri bitewe n'ubushobozi bukeya, kandi abandi bankurikira nta bushobozi bafite bwo kuba bakwiga. None ubu ngubu ukuntu tubayeho, nk'iyo tubonye wenda papa akabona yabona nk'ibiraka yabo uwo musoro ukajya guhinga cyangwa icyo kiyede, aragenda akagikora, ubwo nyine yakibura tukabwirwa cyangwa tukaburara. Nitwa Mukandayisenga Debora, nkaba niga mu mwaka wa 4 primaire, nkaba nshaka kuzabona umuntu undihirira nkarangiza amashuri nkaba umwarimu. Mbonye nk'ubwo bushobozi gusubira mu ishuri, nasubira mu ishuri kuko nabyo ndabikeneye, nkabona ibyo bikoresho by'ishuri, mbese ibintu byose umunyeshuri akenera. Wenda none nk'iyo nagiye mu mihango, izo kontegisi ntabwo nyapfa kuzibona, nkoresha ibyo bitambaro, ariko izo kontegisi wenda nk'iyo nabonye nk'icyo kiraka nkabona umuntu mpengera, ndazikoresha, ndazigura nkazikoresha. Muri make iwacu hari igihe tuburara tukanabwirirwa, turyayo iyo bagiye gukora bahingira amafaranga, babara ayo mafaranga bakaduhera tukarya, batabona nabwo tukabura cyangwa tukabwira. Ibikoresho by'ishuri nabyo igihe bibura nk'amakayi nabyo bikabura, nagira amahirwe bakajya gukora amafaranga bakabingurira bikeya, ariko bikeya nabyo mfite, byinshi nabyo mfite. Ese mwari ni umutegarugori, wari uzi ko watuma aseka nanjye ngatuma useka? Ese wari uzi ko amateka yawe yahindura isi? Ese wari uzi ko ubuzima bwawe nabwigiraho nawe ukabwigiraho tukazamuka? Uriho, ndiho, turiho. Nyubaka, nubake, twubakane. Ni mu kiganiro Make Her Smile kuri Shiro TV, nanjye nzakenge.